Nta n'umwanya mfite wo guhagarara nawe. Mbabajwe njye n'umwanya nataye n'aha ngaha. Sisi njye ntabwo uzi ukuntu kanteze. Witahira kikora. Ndumva ngeze aha ngaha. Iki ni Igihe cyose kirwa kanyarukira nta soni. Ibikabyo kaba gafite gusa. Umwanya wacu twatawe. Ogari byahe. Perfect on the beat. Purchase your tracks today. Meze neza. Mana yanjye ndabona umusazi. Kabisa umva. Meze neza ariko. Wiriwe neza. Oh, umva ntabwo nakubira akantu. Cyose cyangwa nakuzaniye. Kugira ngo ko mana yanjye. Umva jya witonda nyine urebe ujye umenya ko uri umwana nyine ujye ubikora nyine neza. Kandi ukuri turagukunda ujye umenya ko bakuru bawe bagukunda. Yego chérie, ngaho ndaje nyine nkura n'inkweto gatoya. Ndaje tuganire umva mfite n'inkuru kadesi. Ndaje Ndaje ndi kuganira n'aya masafuriya mwagiye mwamwansize. Ndabihangana natwe turadukunda ese twe ntitadugutiriye agashokora nk'ubu kanshyirira aho ngaho ku kameza ndaje. Kaze ndaje tuganire. Bidashirira pe. Perfect on the beat. Oh, mana we. Mbega ukuntu mu nzu hashyushye. Oh my God. Kade biteze. Meze neza. Oh, okay. Sha nyine nanjye hari umuntu hano twari turi kuvugana. Reka mbe nishatira nyine gusa ndabona umeze neza. Yego. It's fine. Okay. Mu nzu nyine numvaga hatameze neza nta kawuderi kahari ko kwanza ndumva hari akayaga. Kandi nicaye. Uba wiriwe hano irungu byakwishe. Ariko navuye ku kazi kare kugira ngo nanjye muganirize. Yesu wisaba mwansize nyine nasigaye hano masafuriya Mbese n'ibiki nari kugusetsa? Sha wese kuri umwana utabimenya nyine. Akagira inkuru ubwiye. Ni ibiki habaye iki? Ndabona ugiye mu ijoro udapfuye. Habaye iki? Habaye iki? We uri umwana nyine. Oya sisi. Ntabwo ibi ngibi ntabwo ari ngombwa kuba. Sisi mbwira nanjye nubwo ndi umwana ariko nzagera ahanyu. Wow. Ndazifasha ahubwo. Umeze gute sisi? Kade ndi mu rukundo. Eka ubu nabonye umusheri. Umva ureke bya bindi by'abakobwa bari hano hanze. Umva mfite umusheri. Wowe uri umwana ntabwo wabimenya sheri. Uri kadeke. Mana yanjye umva ni mwiza. Noneho wakwereka ukuntu ameze. Ni boga my friend. Umva nimba hari umuntu uri kumva nyine. Mana yanjye umva. Sha Ni mwiza, ni bogari marange. Umva ndumva ndi kumukunda, ndumva marange sinzi ukuntu nabivuga. Kade nyine wowe uracyari umwana ntabwo wabimenya. Aha nakundi nyine n'ubundi ko ndi uwo mu gikoni se mama njyewe. Ariko nshuti yanjye ni bogari ntabwo wabyumva. Urusaku ruri hano n'urwitwa wumva mu nzakuriye. Sese wagiye bakuvuga nawe turabusabye. Amabogari ndi kumva mu gipangu mwagiteruye. Amabogari muri gipangu himukiyemo ibogari ntabyo nabizi. Mumbwire. Sisi nakubwire ariko masitore zo mu bogari ngo bari gukundana sinavuga. Umva sese ntabwo wabyumva. Muri iyi minsi ndumva nishimye, ndumva nuzuye umunezero kubera ko inshuti yanjye mfite umutipe nkunda dukundana w'ibogari. Mana yanjye kuva nabaho ni ubwa mbere nabonye umva umutipe mwiza muremure, umva ntabwo wabyumva w'ibogari. Noneho iyo agenda mana yanjye mba numva ndi kubyumva, mana yanjye ntabwo wabyumva. Fasha aha ngaha nanjye nkubwire rero. Igo fata nawe hano. Ntabwo muzi iyo turi njyewe mfite. Ntabyo muzi muri aho ngaho ntabwo mubizi kandihore. Ko none ibintu biri kubera hano si ayo mabogari yanyu mwese ni gake. Wowe uri kadete bebe. Yego ko ngo ba kadete sinavuga ngo ndi kadete. Sha nakundi nyine nese nabigenza ni gusa nyine mana ababogari bazajya babasohoka mujye munzanira ibiraha chocolat mva munyibuke sibyo. Shaka de ni chocolat gusa yonyine ni n'ibiraha n'ibiraha. Apfu ibyo biroroshye nzaya nabikuzanira. Merci. Oh, sikade ntabwo biranshishiriye byahiye ni inkuru zanyu zizantwaye. Yego mana sha nyine nimba byahiye reka tujye mu nzu noneho tucyari ikibazo si byahiye. Yego. Tracks today. Nyine sisi nyine ikintu nashaka kukubwira sibuka ariko wa mutipe nawe mbyaza wa ya bogari. Igo umva mfata aha ngaha maze nkubwire yansabye ko uyu munsi turi buhure. Igo icecekere ntabwo bizi ahubwo umva akantu nashaka gusaba. Yego wamerekeje. Nuko kw'Imana ndahari ndaza kuguherekeza kureba iyo bogari yawe. Ese reka nkubaze uhora umbwira ngo umutipe ngo ibogari ngo murakundana, ese waba wamubona? Sha sisi ntabwo nyine ntaba nkubeshye ntabwo ndamubona ariko nyine twahuriye kuri Instagram ariko nyine aramvugisha nsaba ubushuti nanjye mbona ni bogari nyine birangira tuganiriye nyine yifuza no kumbona ariko ni bogari ntabwo bikwiye ko ari bogari. Turajya guhura ndashaka kumureba w'amatsiko mfite ntabyo uzi. Sisi ko numva ibi bintu uri kumbwira ko numva uwo muntu mbega nyine uri kumbwira ngo mujye kubonana ngo mwahuriye Instagram siko numva bimeze nk'ibyanjye. Vugisha ukuri kuri kw'Imana nawe se ya bogari yo mwahuriye wasaze warasaze. Umva nanjye uko bimbwiye twahuriye Instagram turaganira umva none ndi kumva neza neza bimeze kimwe. Hirwo ni ukuri pe nanjye twahuriye Instagram umva ya bogari yawe ujye utubwira hano wasaze. None nawe ngo mwahuriye Instagram bino bintu uri kubikemanga. Sisi okay reka tubigenze gutya wowe nimba yakupangiye ko mubonana okay reka tubifate gutya wowe ndaguherekeza sibyo ugende mubonane nanjye ndahita mbonera aho ndeba. Nyine thank you sisi. Nyine ubwo naha nimugoroba niba hari gahunda wari ufite nawe mbonye ugiye, ubwo naha nimugoroba uraza kumbwira. Sha, nta kibazo nyine, ubwo turasubira si. Cyane. Purchase your tracks today. X Perfect Sounds. Purchase your tracks today. Sisi, bite? Komanda. Meze neza. Namubona ute? Yego, Ndasa sha. gute? Umva, noneho kahiye. Ndasa neza. Mana yanjye, umva, sinde bugukire. Umva, ndaje. Okay, ngabanza wambaye, gira vuba ngo winyerere. Reka ngire vuba ntagukereza, ndi kumva washyushye. Gira vuba, ntuneshe umutwe, gira vuba. Ndaje. Sawa. Purchase your tracks today. Sisi, naje rero, tugende. Tugende. Ako se kamubaze, ubundi yakubwiye ahantu muri buhurire? Ya, tugendane, ndayaha. Yakubwiye? Ha? Nta nubwo ari kure, ni hariya hafi. Aha, tugende muherekeze muko wahiye. X Perfect Sounds. X Perfect on the beat. Ugiye hehe? Ujya hano haruguru akantu ugiye Kandi kureba. wa muhungu we, warananiranye. Ubu ngubu hari ikintu usizi koza mu rugo? Wese ugiye ukabikora. Icyo ushoboye ni ukwirirwa uyasabesha abakobwa b'abandi. Hari uwa nyoko urimo, hari uwa so urimo. Uzicuza wa muhungu. Ndamaze. Ndakubwiye, ndi mushiki wawe, uzicuza. Imbeba uko yaba imeze kose ni ipusi. Uzicuza, ndakubwiye, ndi mushiki wawe. Uramaze. X Perfect Sounds. X Perfect on the beat. Ubu niba muri gucata se? Aha, mba sindi bugukire. Muzahurira. X Perfect. Mfite amatsiko yo kureba umuntu wirirwaga wahinduye. Ntabwo ari none se umva, ariko ufite amatsiko nawe ntabwo muzi. Uba ufite amatsiko yo kureba chéri wawe wagusajije pe. Iryo bogari ryaciye ibintu. Kamamagaye. Your tracks today. Hano. Bite? Wahageze, nahageze, njye nyine numvise twageze. Buriya. Ati banguka rero duhagaze hahandi. Niho umuhanda we wambwiye. Yego. Sawigi niba ari Nyabingi. Ntabwo dusanzwe tuzi. None se ngewe uzi ko ninde wakubwiye ko nkeneye umukozi wo mu rugo? Ninde wakubwiye ko ndi umukozi wo mu rugo? Twebwe dufite umukozi ujyana imyanda, ntabwo dushaka. Sisi, nono, ibi ni iki? Umva njye sinshaka no kumureba. Ndebera nawe. Nanjye ndumiwe, ndatunguwe. Mbese mubaye ntabwo munsi. Sisi ndebera nawe. Mbese mbaye. Ntirwaga nayagaye ngo mfite ibogari wowe. Ndetse ahubwo se koko aka gatipe aka kajama ko mbona hari ahantu hazi. Nziza. Ujya usumazi. Uko atari kudutwarira imyanda yose. Yesu we, mbega uzi ko ari we? Ninde se wowe? Uzi ko ari we? Mwese namwe muri kuncanga. Ninde se inyungu z'umuzi? Uzi ko ari aka kajama mani nanjye kamvugishaga. Ndapfuye none. Susi cyanjye nanjye nkubwira ngo mfite umutipe w'umucuti wanjye duteretana w'ibogari. Uzi ko ari aka ngaka nkabonye nkabona isura ndayizi. Nta soni. Wowe mbese wananireta kareba ariko kareba ko kameze. Oya ntabwo ariko bimeze. Wumva mbabajwe njye n'umwanya nataye n'aha ngaha. Sisi njye ntabwo uzi ukuntu kanteze. Kwitahira kigwe. Ndumva ngeze aha ngaha. Igihe cyose kirwa kanyarukire nta soni. Ibikabyo bakaba gafite gusa. Umwanya wacu twatawe. Bogari byahe. Soni. Umwanya wacu twatawe. Muragiye. N'undi munsi ahubwo nirangiye tuyisiba. Uri tuyisiba.